Kera habayeho umugabo, bukeye ashaka abagore babiri, Nyirankundwakazi na Nyirantabwa. Nyirankundwakazi abyara umwana w'umukobwa bamwita Nyabwangu. Nyirantabwa na we abyara undi bamwita Nyabucerera. Abakobwa bamaze gukura, se abatuma kumuvomera amazi ku mugezi wa Nyanjitavuga. Abakobwa abasezeranya n'ibihembo azabaha. Nyabwangu amusezeranya kuzamubagira imfizi ye Rugaju. Nyabucerera amusezeranya kuzubakira nyina inzu nziza akamukura mu karuri. Bukeye abana baragenda. Baterera umusozi, bawugeze hagati Nyabwangu araririmba ati: "Mbe dawe, warambwiye uti ninterera Nzeri na Nzenga, nkamanuka Nzeri na Nzenga, uzampa icyo wansezeranyije. Mama niwe uzakamirwa amagaju, niwe uzakamirwa imisengo." Barakomeza baragenda. Bageze imbere basanga aho inkeri zeze, Nyabwangu arazica arazirya. Umukeri urababwira uti: "Munsanze ku nzira, nta wundi wandiye, none nimunsubiranye." Nyabucerera aravuga ati: "Mukeri w'abandi subirana tugende, si njye nanjye uwo ni Nyabwangu." Nuko umukeri urasubirana baragenda. Bagera aho umukecuru ahinga, Nyabwangu aramwakira, arahinga arahamara. Arangije umukecuru arababwira ati: "Mwa bakobwa mwe ko mumariye akarima nzajya noteraho izuba, nimunsubiranyirize akarima mubone kugenda." Nyabucerera arongera ati: "Murima w'abandi subirana tugende, si njye nanjye uwo ni Nyabwangu." Umurima urasubirana baragenda. Bagera ku wundi mukecuru witwa Mugumyabanga, arabacumbikira, arabagaburira, barara aho. Bukeye uwo mukecuru abakorera uduseke arababwira ati: "Muramenye aho harimo ibanga ry'Imana, ntimuzahirahire ngo mudupfundurire mu nzira, muzatugerane iwanyu tugipfundikiye, ababyeyi banyu nibo bazamenya ikirimo." Baragenda, bageze hirya Nyabwangu arenga ku byo umukecuru yababwiye, abwira Nyabucerera ati: "Reka dufungure turebe icyo twikoreye." Nyabucerera aranga, Nyabwangu arapfundura, asangamo ibikeri, imitubu n'imiserebanya n'ibindi bitindigasani byinshi. Arumirwa aravuga ati: "Wa mukecuru ni umurozi." Hanyuma abwira mugenzi we ati: "Pfundura nawe turebe, nidusangamo ibimeze nk'ibi ngibi ubimene." Nyabucerera arongera aramubwira ati: "Amatsiko yawe niyo azagukoraho." Ati: "Njyewe nzasoza ubutumwa nzagapfundurira iwacu." Nuko bakomeza urugendo ngo bajye kubona, babona akabindi karagiye ihene gateretse mu nzira. Nyabwangu agakubita inkoni karahirima kagera mu kabande, karongera karazamuka kabategera mu nzira, kabikaraga imbere kababuza gutambuka. Barakabaza bati: "Ko utubuza gutambuka kandi ubona bwije, uragira ngo turare aha?" Akabindi kabarangira aho gatuye kati: "Nimugende hariya hari urugo rukomeye muhacumbike." Hari iwabo w'ako kabindi karimo umuntu ukavugiramo. Uwo muntu yitwaga Kabindi. Urwo rugo habagamo n'undi muntu wabaga mu nkingi. Kungamo kati: "Nimugera ku irembo muramutse inkingi y'amarembo y'epfo, yo haruguru muyihorere." Kati: "Nimugende, nimugera no mu muryango muramutse inkomanizo z'epfo, mutambuke mwicare mu kirambi." Nyabucerera akora uko akabindi kababwiye, Nyabwangu aramutsa bya bindi byose bababujije. Aho kwicara mu kirambi ajya ku buriri bw'umushumba araryama. Nyabucerera we yiyicarira mu kirambi. Bwije bene urugo barabazimanira, babaha amahenehene, Nyabwangu arayanywa, Nyabucerera arayanga. Babazanira n'ibyo kurya, nabyo Nyabwangu arabirya, ariko Nyabucerera yanga kubirya. Nuko akabindi karagenda kegera shebuja, wa muntu wo mu nkingi nini. Kandi uwo muntu wo mu nkingi nini yari umwana w'umwami. Karamubwira kati: "Abashyitsi bariye, mwami wo mu nkingi nini, abandi ntibariye, mwami wo mu nkingi nini." Umwana w'umwami aramusubiza ati: "Utariye umukamire gitare na sine, maze uzimanire abashyitsi." Akabindi karagenda kabikora uko bakabwiye, kazimanira Nyabucerera, arakunda aranywa aranarya. Nyabwangu uko yakaryamye ku buriri bw'umushumba bwari mu muryango, arara aho ararana na wa mushumba. Nyabucerera yanga kurarana na we. Nuko ka kabindi karongera kati: "Abashyitsi baryamye, mwami wo mu nkingi nini, abandi ntibaryamye, mwami wo mu nkingi nini." Umwana w'umwami aramusubiza ati: Utaryamye umusasire umugoma wa Bigo n'uwa Sine n'uwa Gitare, maze umworose impuzu, umusasire mu kirambi aryame. Nijoro ya nkingi ivuga irasaduka, havamo umuhungu w'umusore utagira uko asa. Yari umwana w'umwami wari warahazimiriye. Nuko uwo musore araza yegera Nyabucerera bararyamana, nuko aramurongora, barabana, baratinda babyarana abana babiri, umuhungu n'umukobwa. Hashize igihe Nyabwangu na Nyabucerera bibuka kujya gusura iwabo. Nyabucerera agenda aherekejwe n'abagaragu b'umugabo we, bikoreye amayoga menshi, bashoreye n'ubushyo bw'inka. Naho mwene se Nyabwangu aza aherekejwe n'umukumbi w'ihene ushorewe n'abungeri bazo. Bageze imuhira, Nyabucerera amurika amaturo azanye, apfundura na ka gaseke wa mukecuru Mugumyabanga yari yaramuhaye kari kagipfundikiye. Bagapfunduye havamo inka n'ibindi bintu byiza by'ibwami. Nuko baramushimira kuko yanze kumena ibanga. Nuko nyina ahinduka inkundwakazi, asimbura mukeba we mu nzu y'ikambere. Nyabwangu nawe atura ihene yazanye, hanyuma nawe apfundura ka gaseke ke yari yaragapfunduriye mu nzira, barebyemo basangamo ibikeri n'ibindi bitindigasani byinshi. Babibonye barumirwa, barabimena, bata amatsiko yawe yagutoje kumena ibanga, none dore wakoze ishyano. Nuko nyina bajya kumutuza mu karuburi. Amaherezo bamaze iminsi barataha, basanga abagabo babo. Nyabwangu akomeza kuba umuja wa mwene se Nyabucerera. Nguko uko abavandimwe bahindutse babigizwe n'imyifatire yabo. Umukobwa w'umutima kubera kwifata neza no kwihangana, byarangiye ashakanye n'umwana w'umwami. Naho uw'umupfapfa yarongowe na Kabindi, umushumba w'ihene. Ubwiza bw'umukobwa bushobora kumugeza ibwami, ariko imyitwarire ye niyo igena igihe azamarayo. Si njye wahera, hahera umugani. Ndakwinginze kora subscribe, ulayikinge, niba video wayikunze unayisharinge. Ushobora kuduha igitekerezo muri comment. Umusanzu wanyu ni inkunga ikomeye cyane. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, Nyagasani abarinde, naho ubutaha, ciao.